Igice cya cumi. Abayuda bivutsa gukiranuka kw'Imana. Bene Data, iby'umutima wanjye wifuza n'ibyo nsabira Abisirayeli ku Mana ni ukugira ngo bakizwe. Ndahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge, kuko ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo, bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. Kuko Kristo ari w'amategeko asohoraho kandi ari uhesha uwizera wese gukiranuka. Mose yanditse ibyo gukiranuka biheshwa no gukomeza amategeko ati, ugusohoza azabeshwaho nako, ariko gukiranuka guheshwa no kwizera kuvuga gutya kuti, ntukibaze uti ninde uzazamuka ngo ajye mu ijuru, bisobanurwa ngo kumanura Kristo, cyangwa uti ninde uzamanuka ikuzimu, bisobanurwa ngo kuzamura Kristo amukuye mu bapfuye, ahubwo kuvuga kuti ijambo rirakwegereye ndetse riri mu kanwa kawe no mu mutima wawe, iryo jambo ryo kwizera iryo tubabwiriza. Niwatuza kanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Kuko umutima ari w'umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka, kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. Kuko ibyanditswe bivuga biti, umwizera wese ntazakorwa n'isoni. Nta tandukaniro ry'Umuyuda n'Umugiriki, kuko umwami umwe ari umwami wa bose, niwe ubereye abamwambaza bose ubutunzi. Kuko umuntu wese uzambaza izina ry'umwami azakizwa. Ariko se bamwambaza bate bataramwizera? Kandi bamwizera bate bataramwumva? Kandi bakumva bate ari nababwirije? Kandi babwiriza bate batatumwe? Nk'uko byanditswe ngo, mbega uburyo ibirenge by'abavuga ubutumwa bwiza ari byiza cyane! Icyakora abumviye ubutumwa bwiza si bose, kuko Yesaya yavuze ati, mwami, ninde wizeye ubutumwa bwacu? Dore kwizera guheshwa no kumva, no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Ariko ndabazani, ntibumvise? Ye, rwose barumvise, ndetse ijwi ryabo ryasakaye mu isi yose, amagambo yabyo agera ku mpera y'isi. Ariko ndabazani, Abisirayeli ntibabimenye? Mose ni we wabanje kuvuga ati, nzabateza ishyari ku batari ishyanga nyashyanga, nzabarakaza nkunze ishyanga ritagira ubwenge. Kandi Yesaya ashira amanga cyane aravuga ati, nabonwe n'abatanshatse, neretswe abatambaririje. Ariko ku Bisirayeli aravuga ati, ubwoko butumva kandi butongana, nabutegeraga amaboko umunsi ukira.